Leaders muri hano, mwanyumva mutanyumva, ibintu bigomba guhinduka. Mugomba kugira imikorere ikorera abaturage, ikurikirana ibyo mushinzwe mugomba gukora, cyangwa se mukegura mukavaho, mukareba ibindi mwigiramo bibashimishije. Naho kwitwa umuyobozi gusa, bakajya bagira "Meya uri aha ngaha ninde?" N'uriya gusa, bikarangirira aho, bigomba guhagarara. Local government, ibi ubu umuntu yakwirirwa yigisha buri munsi, akirirwa yigisha kurwanya corruption, kurwanya ruswa mu mikorere, ukirirwa byigisha utabizi, utazi ububi bwabyo ninde hano? Ahubwo abakora nabi bagerageza guhindura ruswa inyungu zabo, nabyo mfite ingero nyinshi nabaha kandi murazizi, ndetse muzi nyinshi kundusha. Ibi mubona buri munsi, abantu bavuga ko serivisi mu Rwanda ziri hasi, zigize zitya, ahantu hose ziri hasi ku mpamvu. Uzajya gusaba serivisi mu nzego zitandukanye, baragutinza, ngo wibwire nka bya bindi bya kera, wibwire ko hari ikigomba kubigobotora. Namwe murabifite. Ngira ngo ikibashuka, iyo ugereranyije urwego turiho nk'u Rwanda kuri ibyo ngibyo, ruri hasi kurusha urwego abandi bindi bihugu biriho byinshi. Ariko kuki mushaka kugereranya gutyo? Kuki mwigereranya n'ikibi? Bavuga ngo igihugu runaka cyo cya corruption yarakishe, iyacu ni nke. Corruption nke se ni iyihe? Cyangwa ushaka iyiki? Corruption ni nke imerite, mumbwire babizi. Corruption ni nkeya bivuze iki? Uko muri aha ntabwo muzi ahantu badatanga serivisi uko bikwiye? Murabizi, ntimubizi? Kandi murabizi, mukanabibona, mukicecekera. N'utayirimo, n'utari muri iyo corruption akicecekera. Guceceka ni nko kuyibura uyirimo, ni nko kuba uyirimo wowe ubwawe. Wiceceka ute?